Imana ifite inzira ibihumbi inyuramo itugirira neza inzira zayo sishobora kuzibara kuko zirenze ubwenge bw'abantu imisozi yari imbere yacu yakuweho mu izina ry'Uwiteka yabikoze n'ubu iracyakora we gutinya ibiteye ubwoba biri imbere imisozi yari imbere yacu yakuweho mu izina ry'Uwiteka yabikoze n'ubu iracyakora we gutinya ibiteye ubwoba biri imbere inzira zawe zisumbisi n'ijuru unyuramo utugirira neza inzira zawe mana n'ibihumbi ndetse ziruta umusenyi wo ku nyanja inzira zawe zisumbisi n'ijuru unyuramo utugirira neza inzira zawe